ma ya kabiri gatatu nitwa Karamaga Simeon navukiye mu Bisesero navutse muri 44 nabyurukiye hano nakuriye nashakiye mba hano kugeza ubwo intambara ikera na kane yasanzwe nari mfite abana nari mfite n'umugore turatunga kugeza ubwo intambara rero twumvise kwa Habyarimana yapfuye nuko ubwo rero yapfuye uwo munsi badutangira uwo munsi kutwica ubwo rero turabanza turwana nabo ubwo ni bande babicaga babicaga gute babiciraga he baravugaga ngo Habyarimana ngo yishwe n'inkotanyi kandi ngo inkotanyi ngo ni bene wacu noneho rero ubwo none rero bariya bantu bene wabo inkotanyi nibo baragambanye nabo baza mu mutwe wabo ndabona mu bice rero baratangira baratwica rero batangiye kutwica rero tubura aho tugana twajya kwiyahura mu kivu tukabura bakadutanga twajya mu mashyamba bakadutanga turaho twagana ahangaha twarwanye ukwezi kwa kane kose turwana no kwa gatanu tugenda kuri 13 zo kwa gatanu noneho tugeze mu kwa gatanu baragenda bamara ibyumweru bibiri bakavuga bati mu Bisesero harimo inkotanyi abantu barwana batagira imbunda nuko inkotanyi bafite inkotanyi ubwo rero baragenda bategura imbunda zitwica bafata amaperefegitura yose bafata Ruhengeri Gisenyi Cyangugu Gikongoro none rero ubwo kuri 13 zo kwa gatanu nibwo batugose n'abaturage bose baratwica bica abana bica abagore baradupfakaza n'umwana w'umusore wari ubyaye rimwe n'uwari umaze gushaka twese n'akasigaye kaba mupfakazi ahandi inkotanyi zamaze kuhagera noneho baraza bose abasirikare bahungaga baradubikubira hano baratwica batwara inka batunyaga inka batunyaga abana batunyaga abasaza mbega nta muntu mbega mu bantu bakuze b'abasaza nibyo basigaye nibyo wa mbere n'undi mugabo ari hano ni babiri nitwe twasigaye turaba nta wundi musaza basigaye ku bantu nk'ibihumbi 70 bari batuye aha mwarokotse abasaza batatu